Naramutse neza nshuti za Radio Kwizera Yesu TV, murimo munkurikirana aho muri hose mu rurimi rw'Ikinyarwanda mu bihugu bitandukanye. Ndabashimira kuba turi kumwe kandi ndashimira Imana yaduhaye uyu mwanya mwiza w'agaciro. Ndagira ngo icyo ngiye kuvugana namwe umwanya muto ni uburyo itorero rikura, ariko kandi rikura mu buryo bwo guzuzanya. Itorero rigizwe n'abantu benshi, itorero rigizwe n'abakristo ndetse n'ubuyobozi bugizwe n'ibice bitandukanye, kandi twese tukaba duhujwe no gusohoza umugambi w'Imana, kubaka ubwami bw'Imana no gusohoza umurimo Yesu Kristo yadusabye gukora. Ibi ndagira ngo uburyo tubyumva kimwe ni nabwo uburyo buzana harmoni cyangwa se uburyohe mu byo tugerageza gukora, biryohera ababyumva, biryohera ababireba. Ndagira ngo muri uyu mwanya usome ijambo ritoya riri mu gitabo cya Zaburi, aho Dawudi yanditse ku gice cy'ijana 19 umurongo 98, agira ati: ibyo wategetse bituma ndusha abanzi banjye ubwenge, kuko bihorana nanjye, mfite ubwenge kuruta abigisha banjye bose, kuko ari byo kuko ibyo wahamije ari byo nibwira. Ndajijutse kuruta basaza, kuko yanitondera amategeko wigishije. Ibi bishaka kuvuga iki? Bishaka kuvuga ko abantu iyo bitondera iby'Imana yabategetse bagenda bagira umugisha wisumbuye. Buri muntu wese ni uw'agaciro mu itorero rya Kristo, ariko agaciro ke kakaba gasobetse mu mwanya Imana yamushizemo. Uri uw'agaciro mu gihe uhaye ukora ibyo Imana yaguhamagariye gukora, n'ibyo Imana yaguhaye umutwaro gukora. Dufite abashumba, dufite abavugabutumwa, dufite abigisha, dufite abakora imirimo itandukanye kandi binyuze mu mpano zitandukanye Imana yabahaye. Icyo nshobora kuvuga ni uko kuzuzanya kwacu ntibikwiriye kuba ari ikintu gito, ahubwo umuntu wese muri twe akwiye kuba azi neza yuko agaciro afite kuri mugenzi we ari uko yubahiriza ibyo Imana yamuhaye gukora, hatarimo ibyuho. Ahubwo buri muntu wese yumva agarwana ishaka, arazwa ku ijoro, asengera iby'Imana yamushize ku mutima kugira ngo bikorwe. Bibiliya igereranya itorero n'umubiri wa Kristo, ariko kandi n'umubiri usanzwe. Iyo itorero ari umubiri wa Kristo, ni n'umubiri, tubona igicapo cy'umubiri usanzwe. Nta rugingo rwabwira kuko ndi kwabwira ukuguru ko ntacyo umariye, kandi amaso ndiyabwira amatwi ati amatwi ntacyo amariye. Ahubwo ikintu cyose gifite agaciro kuri kigenzi cyacyo, urugingo rufite agaciro kuri rugenzi rwarwo mu gihe ruhaye rukora umurimo warwo. Ndatekereza yuko umurimo wawe uhuzi neza, kandi ushobora kuba ari nawo umusanzu wawe wo kugira ngo usoze ubwami bw'Imana. Imana igihe cyose witondeye ibyo yagutegetse gukora, Imana iguha umugisha w'isumbe. Dawudi yaranditse agira ati: ibyo wategetse byatumye kubyitondera byatumye ndusha abanzi banjye ubwenge. Ndabizi yuko umuntu wese afite ibimugerageza, ibigeragezo byawe si byo byanjye, ibyanjye si byo by'undi, ariko icyo gusaba kumenya kugira ngo uneshe mu byo ugeragezwamo no mu byo unyuramo ni ukubanza kwitondera ibyo Umwami yagutegetse. Ikindi ni uko ushobora kugira ubwenge kuruta abakwigishije.
umuntu arashobora kubwirizwa n'umuntu bwaca uwa kubwirije akagwa ntukagwe bibiri yavuga ngo kwitondera ibyo wategetse mwami byatumye ndusha bigisha abanje ubwenge birashobora kukurinda kandi birashobora gutuma uzamuka ukaba uwingira kamaro cyane kuruta wenda abantu bakubwirije bitewe n'iki bitewe nuko witondeye ibyo Imana yategetse ubyitondera binyuze he ubyitondera binyuze mu bigisha ijambo ry'Imana hari abantu batwigisha duhora imbere mu iteraniro Imana yahagurukije mu itorero kugira ngo bigisha bakiri bato bakure mu byo bizera iyo witondeye ibyo Imana ivugana nawe nibyo Imana ivugira mu kanwa kabo kubwawe bituma usamuka n'imbaraga n'ubwenge bituma urusha abanzi bawe imbaraga kandi bigatuma usumba abakwigishije hari ijambo yongeyeho agira ati ndajijutse kuruta abasaza bishaka kuvuga ngo iyo witondeye ibyo Imana yavuze ntukatangazwe ntukanababazwe n'abakubanjirije baguye birashoboka yuko abantu baba barakubanjirije mu gakiza ariko ukabona basa ngaho bagenda bananirwa icyo ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo witondeye ibyo data yategetse ukitondera urashobora kuba uhagaze neza kandi ukabicitegererezo kuruta kurebera kuba kubanjirije rero ikitorero rya Kristo tubasaba abakiri bato abarimo bakura mu gakiza turabasaba yuko muhagarara neza kugira ngo mushobore kuzuzanya ababigisha namwe abumva musangire iyo migisha maze umugisha w'Imana wisumbwe ubazeho cyane abigisha nabumva nabigishwa barashobora gukurira icyarimwe ni nk'umubibyina umusaruzi ndagira ngo kuzuzanya kwacu kube agaciro kacu kandi ayo mahitamo yacu abariyo aba abera abandi icyitegererezo mwahisemo neza gufatanya nk'ingingo z'umubiri wa Kristo Yesu kandi uyu mugoroba n'uyu munsi wa none ndagira ngo kubwire ngo gufatanya nawe no gufatanya n'abandi kwamamaza aya magambo biraba kubakana gukomeye k'umubiri wa Kristo kandi biratuma ubutumwa bwiza bukwira ahantu hose ndagushimiye kuba urimo ukurikira ibi kandi wowe ubwawe n'abandi bagenzi bawe ushobora kugezaho ubu butumwa buba uburyo bwo gufatanya ku itorero rya Kristo kugira ngo ubwami bw'Imana bugere hose ndagushimiye kuko mu gufatanya na Radio Kwizera Yesu Kristo TV ishobora kuba uburyo bwiza bwo kuba dukoze umurimo wacu wo kwamamaza ubutumwa bwiza tubishigikiye kandi tubibwiye abandi ubundi bw'Imana bwa natwe kandi amahoro y'Imana arinda imitima yacu kugeza ku munsi w'Umwami murakoze ndabashimiye